abumva radio Rwanda mwiriweho. Uyu mugoroba twabahitiyemo umukino witwa inkono y'umutindi pfuba n'inkwi. Umugabo Bizimana n'umugore we w'amahoro bibaniraga mu mahoro bumvikana. Kido byaje kuba inshuti y'umukobwa bizeraga, kandi uwo wizeye yaguhindutse agukoma hasi. Yora kundi bari dozifunze ise kwa mara tarani nako ndishuti y'umugabo ariko umunsi yabimenye sinzamukira ariko sazongera uhagarikiwe n'ingwaravoma Emile yanyizaniye ntamuhamagaye kandi nibigenda neza nzamwegukana njye kutatu amahoro nuje ko areke ateka niye ntamukuramo ijambo ndamukuramo umuhano abona hano akinguye umenye ari yiriwe yemwe yego baba Mukantamba uraho hubwo na mahoro se eh ngaho turaho ko wabuze se wa reka nawe ntabwo nabuze cyane mutware saraho simuherutse Emile araho ubu yagiye ku kazi tambuka wicare subone kumbwira makuru mbese uragira ngo ndatinda nanze kunyura ku rugo gusa naho ubundi ndihuta urajya kurese kungana iki maze iminsi ndwaye ngiye kwa muganga ubukwe bwawe se na rutayisire bugezeye eka naramwanze amuhoye iki byase afite iki cyatuma ndimbura amano musanga naje no kumenya ko afite umugore ha sinakubwiraga se ukabihakana naramuretse pe nta bikabyerese umpaye kunumva afite inyota ndaberaga konje ariko ni ukuri umbabariye ntakomeze keretse ninguha icyayi nicyo mfite urakanywa icyayi nawe ubwo se nanywa ayo mari icyo nshaka iki eko ariko aho kanyagwa uzamirwa ubwo se nushaka umugabo ukennye uzakuraho ibyeri ya buri munsi nawe nzashaka umukene se ninde wa munduzi nzashaka umugabo ukize nka Bizimana urya utambeshye niba rudenema mbabarira waga ntaho amatare kimabata ariko ko bitamarwa no kurira ubwo uragira ngo bigende bite ngaho jyana umenye ari cyo gituma abagabo babakunda erega ubwo bifaranga byose ahembwa araza akabikurundira erega niyo yaba make make urya aho uhora uburi umuhoro urogosha na urakabye icyangombwa ni ubwumvikane iyo mwumvikana n'ibindi byose biratungana bitungana ukora muri iyi minsi sigaye mbona mire ntazi uko byagenze asigaye yiyenza ugasanga mbese hari icyahindutse urirata kuko umufite nanjye yongeye gusazira ubusa nk'inopfu ariko nanjye ubu ni ukumushakisha ingufu tu abagabo b'ubwoko bwose bandembeje erega namwe mukabya kwiyandarika ariko wicaye hamwe ukifata nk'umwari w'u Rwanda ntiwabona umugabo hoza ahora wiruka reka nanjye byandambiye icyampa nkabona n'umusaza rukukura ahubwo ariko se nashobora kuba mu rugo nkakorera umugabo ko se ushobora guhora wiruka ikigoye ni ikihe nyamara wabishobora kashwe ngo nashobora gukorera amafaranga ukwiye kwiyubaha ni ntawo n'umugabo nitegekera ngo njye mubwira sigara tetse njye gushaka amanyenya nzemera nipfire ngo singa mugire mu Rwanda umugabo n'ujya mu Rwanda akagira ijambo akagira icyubahiro iruhanze no mu rugo uwo niwe mugabo reka njye ngo si mushaka ngo rero uwo wirirwa canira inkono umugore akajya kuvumba nta mugabo urimo rwose ubwo rero bagire ngo ni wowe shyashya umugabo n'umwana wundi di mbaribyo uko wamufata kose iyo abishatse arakwigarika Televiziyo neza nuriya wowe bamugutwara nyamara Emile ndamwizeye bishoboka uramwizeye umugabo umwe muri bake bazi ku rukundo n'ubwumvikane ari byo byoba ku rugo uribeshya cyane kuko nzi ko umugabo watari shyashya aramaze icyo nzi ni uko atatinyuka kumpemukira aguhemukira ejo bundi uri umugore umwe mu ntekereza ko bafite abagabo bazima nta kabuza rero bifuza kumugira wabo utarebye neza bamugutwara maze ugashoberwa uzabazamye hanze muri iki gihe komeza ushinyike aha simbizi wenda birashoboka birashoboka nyine ariko kugeza ubu mbona atabitinyuka na akazi kagumye uratabana impyisi zihumba wamugutwara se wamugira uti wanamenya nuko byagenze ujye unshungira wowe ukagira imana we ugucungira izungereza ibiri hanze aha nabonye bishinyitse amenyo si byo ja uzajya ungenzurira ndarengana mba nicungira sinabona uko nshungira abandi nyabarongo ngo yica abayizaniye ibyo izungereza natabisanga ntibizamuhamagara reka niyo wamuhamagara ndamuzi bihagije imyaka itandatu si ubusa ariko uri umupfu koko ubwo wibwira ko Emile adafite inshoreke hanze ndabihamya ntazi reka nigendere ngaho urabeho he uragiye yewe reka ndebe agapira nifubike nze nguherekeze ariko nta mugore ntiyirate ku mugabo aramwizeye reka ngende nenyegeze gusa wirebere ngo rurakunguka nshimishijwe gusa nuko ataramenya ko ndi inshuti y'umugabo waranyizeye ndeshe uteda ambabarire rero kwa gakunze ababiri karabateranye
twangana se nkibonera umugabo bizabimbwiki nibura nkareka kujya ndaraho bwije nk'imbeho rero nayo yigira umwobo wayo ambabarire rwose aha Vise kwa muganga. Indwara yanjye se ko nyize na banjya kukurusha abaganga kubera iki? Indwara inzozi z'ibinyoma. Izinzozi kandi zirotorwa n'iki zikavurwa n'ubuhemutu gusa. Zirotorerwa umukunzi kandi akaba ari ugira umuti wazo. Ku muganga nyine ko n'uvugira mu migani nka Yezu. Ahajwe n'iki ngo niba gikomeye rwose turishaka umuti. Majwe na byinshi kandi nkabona indondoro yabyo ari ukumpitana. Oya Jani, rwose wimisha nawe ishuwa bikaho. Urumva? Umuntu ngiye ndakumara gahinda. Urumva? Turi kumwe rwose umwana ntugashavure kandi ngushingire rwose ikimba baje nuko mpindutse rubebe mu baturage kandi njye nabonaga mberewe ngo rubebe byaje bitese kandi njye rubebe nagusaba gucuda amagambo y'umugore wawe mvunza wose ngo namutwaye umugabo umugore wanjye umugore wawe nyine umugore wanjye ati yayimenye se kimba baje si icyo ubundi arandenganya si njye wihaye umutima ukunda icyo ntabwo mvunza gusa niba rero ngukunda nawe ukankunda sinagombye gucirwaho iteka nkaho ibyo nakoze bidakorwa simbisi ngaho ngira inama rero uko nkwiye kubigenza umutima wo kukwanga sinawe ubona kandi wo kugukunda wo bazawunziza ndabibona uretse nkubwire rero urumva umugore nanze kwimwereka ubwo ntabwo kumubaza rwose none rero ubwo yihaye kungenza no kunkuza isoni hanze icyekekerezo none hagiye kuzamenya uwo ndiwe giye nkubwize ukuri icyakora umubabarire ntibibwira ko mbikubwiye nshaka kugusengera ubona ntibishoboka byo kukubabarira byo ntacyo dupfa nawe ariko niba turageretse byagiye nabimenye kera ariko ndicecekera ye kimbabaje cyane ariko ni ukubona ntegera mu nzira n'abandi bagore bagashaka kunkubita bakumora bari bavuye kunywa bamaze gusinda nuko baranuka nyine baranyanyagasa nyagasani we ihorere rwose humurire rwose nzaguhorera uko nshoboye umva reka ahubwo ngo uhanagure rwose ihangane reka ngo uhanagure rwose ihangane rwose nzaguhora icyo tukiri rwose bazabona akamva mu byanze bikunze ariko ni ukuri w'amabara aramemukiye cyane nyamara ntabwo azi ko umushyize ahagaragara rubanda bamuzinuka ye hanyuma ibindi abitse rero ko ngewe ntakubwiye ko abapfumu basigaye birirwawe bamuragurira abapfumu mu rugo rwanjye jyewe nagenda aramemukiye kandi twari dufite nyamwanga menshi ni umwana mubi koko nicyo gituma mbese nsigaye mbona agasuzuguro ke kajoga rero abapfumu batari iwawe rwose n'igitangaza koko nibyo gusa se hari n'ibindi yego ni umugore wawe nako reka ndekera aho ngo gushaka abanzi babiri ateranye umugore n'umugabo n'igitangaza iyo aruhuka wivunika byose ndabizi iruhukire abantu bamaze iminsi babimbwira nkagira ngo namaze imwe nawe ni uko bimeze niko bimeze noneho ko nutinyutse kubimbwira kandi uri inshuti ye ntibishoboka ubwo ndabyemeye bidasubirwaho nushaka kubyemera njye ndabizi ariko arasa nawe undi wahene uzi guhengeza ye ngiye kumwereka itondo icyo kandi azifuza ibyo yakoze byose ndakurahiye cyakora umubabarire ntugira ngo ni njyewe biturutseho iyo umubabarire se hari amakosa ungirira wowe uwo tugeretse ari umubabaro nshimishijwe kandi nuko abandi babikubwiye reka ndekera aho nkureke ihangane ahubwo wumva ihangane ahubwo ugishire saa sita ntizirewe ntabwo ntabwo oya rwose umubabarire wo kuza saa sita ahubwo hanyura nimugoroba uva ku kazi nibyo byiza ibyo nta kibazo kirimo rwose ndagutegereje saa kumi n'imwe urahambure mu marido wawe urara rwose ntumbeshye ntumbeshye rwose ndagutegereje saa kumi n'imwe uve ku kazi urabukoze cyane genda ndaguhamije burya koko igiti kirakoranye n'imivumbi ndamwemeye ko n'abandi barabimubwiye da kandi ndetse uretse abona bibwiye iriya njiji y'umugore wewe utazi n'umuti w'umwana yamenya kura gusa ato ahubwo wewe niki ko ari igicucu gusa jean karame shoferi yabonetse
Yes, geze mira tata hakoko ariko sugundi ko tajyaga arenza saa 12 ataragera mu rugo umenye taramahoro ubuse ndyame nicare wumva igenze nte koko hari wenda yize gutinda mu kabari rero nsigaye mbona yarihaye no gutahaca ibikubatongana nk'ashaka impamvu reka njye kubaza habiye kare wenda ubwo bakorana yabaza impamvu ze ade Adera, basinziriye. Ubwo basinziriye rekanyeruke nange sintinda. Mana yange rwose ubu emere ntakiriho ndumva mfite igihunga. Ubusuriya mugabo ndiba tugiye guhura ragira ngo ndagehe mwo kagira imana. Ayowe, nari mvunitse. Yowe, niba yo no kuza ne siti monda aho nahari umwijima. Se wiriwe emeye ni wowe jinwa mahoro ra gitangaze cyo urajehirwa maho ariko ragure wungu rwose mwaranyobira rwose mwarebiranye ubusize abana mu nzu bonyine none urafashura gi erega ntabwo naringiye kure naringiye kubaza habiye kare niba wagize impamvu ituma utinda gutaha uza kujaka se ndi ndifuke yawe cyangwa cyangwa rugiye gushaka abapfumu babo ngo babwire ko gitica bidakora mbabarira di mbabarira ariko rwose muvandimwe kucyo muvandimwe mwirijoro ubu koko nari kujya mu buriri nkaryama ntaramenya aho uherereye uryamise ubwo kuko batinde babapfumu batekereje ute koko agenya tuza barakumenye di ugira ngo se hari muri yoberana kiraguherereye rero nanjye simbi umwana rwose n'umushaka kuyindira umupfumu na wa mbere arakubeshya arandi iby'ubusa ariko se nk'ubu wakumva dusonganira mu nzira muri ijoro yagira ngo iki yego nyine akabona kumenya ko nashatse neza ahubwo ese no gutongana nkubwiye ndumvishatse ubona kukubita nawe kubita none ahangaha sije giye ko hari umugore muzima watabana mu nzu bonyine agafata inzira akagenda rwose mbabarira ntabwo nzongera nari mbitewe nuko zimbere none ahangaha ihute se nagufanye gusa ihute se niko mvuze iyo mpanga ntime nta soni mwirivo umugore atabana koko akomere ukabaho yego aha ni igitangaza rwose umugore yigize ikigenge bigeze hariya koko ijoro ryose niwe ibyo abapfumu barabimaze nkaho rwose igitangaza ariko burya abagabo barakazwa n'ubusa ye n'ubwa mbere mbone miri yabishyite ariko ntacyo ndamuguyaguye mugushe neza ndamuguyaguye rwose aracururuka karame mugabo utaha urugo rugasusuruka kare keza ko ngwino hano uva nuna ndakwitabye ishema ry'abahungu baririmba mu gitaramo ariko ko utashye kudasanzwe ninde wagushavuje yo kabura impungu yamve ngaho nimushyike ku gatebe mu ruhuke uyu munsi menya ariko mwagize akazi kenshi akagize nyine ariko wamama ndakumva kandi iyo mpfumu kwagurira n'indi rwose ngo nzamwiture ubu se ntumuzi n'igihe namukubwiriye nabivuga nkomeje gato ni urukundo irwo mupfumu wanjye singiye kukubeshya mbese ubu ndabana bashyihe kumwe badakoma basinziriye ariko ndakubeshya bagomba kuba batari burote neza kubera iki uzi ko bari banze kuryama ngo ntibaryama batakubonye nizeye ko batumvise uko natashye abana niba babyumvise nibambaza nzababwira ko wanyiganizaga ibyo kwa sinamenye ahubwo rero mva se naho ubundi wabimenye ntabwo byaba byiza buriya kurebe bw'abana ndetse urabizi ashyira si umusanga ye ntagizera ukagira imana ntabwo ntayataye isi ikwiye ngayara ashyira n'aya mafaranga ahubwo mva ibyo uzabashimisha uko ushoboye kose ibi ni ibihumbi bitanu maze ntabwo uzagura ka kanigi wajya kumbwira urakoze cyane rwose niho nibyo nibyo bitanu byose urakoze pe ariko rero singushimiye amafaranga ushimiye gusa umutima ukeye wuje urukundo maze na rwo rugatemba umunezero hanyuma amahoro agataha iwacu rwose
nashize rwose ahubwo ngiye no kwiryamira. Neza numva nashize. Ayiwe, urare wikirisaze muje. Oya mbabare ayondera ni rwose. Ahubwo ndira wende igikombe cy'amata hariya kirahagije. Amata gusa. Amata se. Ivange z'ibirayi sibone kuzishyiraho ni hagi. Nacyo si ngombwa. Ninde, umushitsi. Urawoja, urawo amaho. Komera. Tambuka wicare. Urakoze. Umutware saraho. Arahumire. Ariko Imana irankunda ye. Uzukunda kwifuzaga cyane. Birabe byoya mawe. Birabe byoya pe. Na mahoro se. Na mahoro humura. Warugize ubwo wose warugize ngo namazimwe. Ahubwo n'uwo mutima nturasubira mu gitereko. Iyo nkuru sira bari nziza de. Wambone se tuzafatanya inzira y'ubuzima. Ntukiyibuza mubona yewe. Ahubwo nkubwira icyo nagushakiraga. Umva rero Jane turi inshuti kuva kera. Ntacyo naguhisha nawe ntacyo wampisha. Ndashaka kugusaba ikintu kandi nizeye kuzakishoborera. Mbwira niba ubyemeye. Ubwo niba kidakomeye nzagishobora. Rwose ubu narayengize ikibazo na Bizimana. Bizimana? Kandi yaragiye no kumubita. Nuko nabaye umunyabwenge kamwuruye. Ubwo nakoze wakoze ku giti. Ngo ku giti reka. Ahubwo rwose niyo kigira kiba cyashingiriye ngakubitwa. Ariko burya inzara zibakubwira ni izihe. Ubwo sinashaka kumbwira ko zitabaho. Ni akazi kanjye ndazemera. Inzara nyazo ni ukumenya kumuguyaguya ukamufata neza. Gusa ukamutetesha. Mutetesha. Burya abagabo ni nk'abana. Ndetse ni nabyo bizamumfasha isara rikumukira. Azageraho rero guhararukwe. Utwo turinguringu wamumenyereje maze wirebere ngo imbwa zirakurya. Uzazifuza utakizibonye izo nzaratsi. Nzagumya ngerageze n'ibinanira ndekeriye. Ni akazi kawe. None singire niko nashoboye kuzishaka. Wabyize. Nako ni zero nta n'umumaro wazo. Ubwo se mu by'umbwiye byose ikintu icyo wanshakiraga ni iki? Ndashaka kukwitumira. Ukazangenzurira. Ukamenyera ahantu imira sigaye yagorobereza. Umva nawe ntataha yasinze ngo nibura ngire ngo bari mu kabari. Sha, ndagusabye rwose uzangenzurire rwose kandi uzabinshobora. Ibyo nibyo wagumye guca hirya. Ndahazi n'ubushatsi nakujyanaho nkakwereka. Koko? Ubwo sinibaza ukuntu wari utarabimenya. Nabibwirwa n'iki se ko yari atarabinyereka. Ariko se koko urahazi? Ahazi nyine. Ubwo se ko numva ushaka kuhamenya, uhamenye wabigenza ute? Ngewe nabimenye kera nanga kukubabariza ubusa mbikubwira. Mamenye ntacyo nakora, ariko nibura nkahamenya. Ariko uzi ko ngumwanza guhisha ko kwanga, nawe ukamuhisha kubizi. Ariko nibura muzi. Urashakira iki se kumumenya ma? Ngewe umuntu nkose nkamumenya, aragatsindwa. Uzamunyereke gusa. Nzakora uko nshoboye kose kandi ntagumye ariko mu muceho. None se urumva naterera iyo wa? Ariko rero namenye ntuzagira undi ubibwira. Bitazamugeraho akagenda abibwira hose ukagira ngo ninjye wabimubwiye. Reka ngende n'ibitera kabiri ntaramukubwira. Ntaranakubwira icyo nagezeho. Nzanagufasha kumurwanyaho kanyago. Yego rata. Erega n'ubundi bizago byanjye n'ibyo byawe uzaba ukoze rwose. Yee, erega nicaye kera ngutega amatwi nibagirwa n'icyangenza agashenge. Ubusaho ndakibona ra? Kuva unyemereye ko uzanshoborera ibyo bintu rwose. Niyo cyaba kidahari ndajya kugishaka ariko ukibona. Yewe, nagira ngo niba ushobora kubona amafaranga 200,000 ubingurize ndabishaka cyane. Nzayagusubiza ukwezi gushize maze guhembwa. Nta kibazo. Ariko ntacyo sinzabura n'uwo nyacuza buriya nkayabuze. Nta kibazo rwose ndayafite. Uzi ko Miri yari yampaye amafaranga 5,000 byo kumfasha imbabazi n'imfara yambwiye nabi. Ubwo rero watitse ngo umugabo yaguhaye amafaranga. Iyo aba wari uzi ko arayo yasaguye ko yatanze hanze. Yarayahaye uwo muntu nakubwiraga amafaranga 30,000 byo kugura radio. 30,000? 30,000 nyine. Ubwo se yabikubwiye? Hano negendera hatata nasanga hano sinamukira. Ubwo se wabibwiwe ni iki? Uwo mukobwa ni inshuti yanjye. Uretse ko atazi ko nkuzi. Bizimana nawe kandi ntabwo azi ko tuziranye n'uwo mukobwa. Ntibishoboka. Kuki se bidashoboka? Icyaro ushinyike ngo ntibishoboka. Reka nitahire uzabumbwira. Uraba ureba uyu munsi igihe atahira ahubwo. Icyakora numara kuyabona uzahita uyanzanira. Ayo mafaranga nanjye mfite icyo nshaka kuyagura. Humura yewe sinzakwambura. Namenye ntumubwire ko nageze hano. Yee, ubwo ntegereje icyo uzambwira. Amafaranga yawe ntabwo azatinda ahumura. Reka ahubwo nyaruke nshake ibyo bintu nari nkeneye wa. Ngaho wirira. Thank you.
Ego, kone samu imusono ni mwukona erijanisha njini. Wawuna vizima natashi. Eriko sena wa mwomjichi. Kuma furanga na hahishi jali marie. Oyariko, na wa mwomjibzinsh. Nashaka kwa sigiri mwombiru vya kuhishiru mwugolewe. Nizeye kwa rehushi. Na lehubga za njimodo kanda mshukadu suhoche. Emi, bangu kasumoveru mwuzi mwuchuro zini. Mwacha humeka. Ya, muna kusanga nizinseko mwagunga selerga nungu nizere rungu. Koko se, ni mutambuke murisa. E, nivjiza rungu. Imoto kase ya fe mwe garaje ryari. Oh, na iku yu munsi mujitondo. Ye? Njira ngutondo kwa tuite mbele. Heka ye. Ndi, mbabari ya kukoro kwa senayana habi kutigushi. Haja witwai, ahugo viranshi imishuje chani. Njira vatu jene na shako samaya ni chetu watu kwa garuti. Ye? Ni wano ni hotu galuka samaya leka tukirorele rungu se. Samaya ni jesu mvarikari. Ah, sinakubwiye ko umugore wawe yaguhaye. Abandi bagabo batahe icyo gihe koko. Ubundi ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe. Nikoze. Naye kandi wawe umugore wanjye rwose bakifuza ko nataka. Emiriwe, wawe unkundese. Nizeye ko utazagira ngo nifuza kugusenyera. Ibyitakura niwe ubyivugiye da ntabyo navuze rwose. Ariko uguza iwe amahora kuvuga. Amvuga iki? Yewe, ni umugore wawe ariko nyine arakabije umabarire. Wamahoro. Ntashobora kumva nabi kuko arankunda ndabizi rwose bihari. Ah baba aragukunda ni koko data usha. Ubuse Rwanda rwose rwabwiwe n'iki ko yarayagukubise ukamusaba imbabazi ugeretseho n'amafaranga 500 kikiro. Ngo yarankubise. Nsanga hasi nyigende iwawe. Jewe. Ariko n'umugore. Nuha bitekereza mu nzozi nibyo yabaho ndakurahiye. Oya ntibivako ndibiho. Ndera nakubiswe n'umugore rero hari. Je ni bishoboka rwose ndakurahiye. Yego si ukukurusha imbaraga. Ariko agukubitisha itegeko. Nabeshya se. Ibihumbi bitanu se ntabyo warabimuhaye. Nisha nuko kubye. Niba ni biruzi yampaye. Uyu munsi ari nkura mukuru. Ramugira ute se? Ya niko mvuze. Ahubwo uramuhendahenda ndetse mwongere n'andi mafaranga. Ndera mafaranga. None ho urabufite ibihumbi 10. Niba ntabyo menye kutarutahamo. Umva ko bavuga ngo bizima sindaka. Urumva? Urambabaje. Ahubwo nushavuze tujyane. Ibyo tuzagira ngo bizima nange kwa n'umugore. Ntibizanabaho. Kunde basundakariye nkaho ari njye waguhaye. None ndarakara. Reka cururukanya kugira ubugingo. Yego birababaje ariko mbabarira sinifuza kubona ushavuye di. Oya birababaje rwose nuja kubisubirimo. Niko yi. Mbabarira icyo ngusabye gusa. Mbabarize tujyane. Maze rero ndamushwanya guzubireba kugira ngo uzabwire nabandi. Reka ma, reka. Nakihanira. Oya mbabarira rwose mbabarira jambo. Ngira ngo mboni wawe maze inkuru ibi impamo. Uramenye ahubwo kabyarawe ntuzambwire ko tugeze kubonana ntuzabimubwire jani we umva ndeka rwose ubu amahoro yanjye arahungabanye neza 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 oya de ndashize oya ntugahungabane nkuri iruhande nzaguhumuriza ufite igihunga nzaguhunza umwanzi nguhundagaza umunezero nibe nawe rata icyakora aracyo ntazakora ni ukugutatira nguhunza urukundo si byo se yewe urankomeje nawe uri kuba amahoro nkomeretse umutima yirata amahoro adafite nako mbabariya ngende cyakora ntibishoboka ndagaruka ibyo aribyo byose ndasiga nkoza ka oya oya cyakora ibyo sinabikoshya ubundi rugo rwubakwa no kwihangana na mbese uri yumva zamushobora nawe rero ugomba kwihangana yego ngo urugo gito ruteza umugayo ariko kandi ngo n'akashe karemerwa umuntu agira akaremba ewe uwo amahoro buriya afite abamushuka cyakora baramwoshya nabi ngiye nkubwire buriya rero nibyo ibyo wumva ngo urwanda rwikura hashyushye buri uwo mahoro yaradamaraye ikimba nawe ni uko narahiye ko nazamukubita nawe ni cyo gituma avuga ko umutinyira ko kurusha imbaraga ngo ndusha imbaraga azi kurusha nyine imbaraga azi kurusha rwose ngo ni nawe ukugize ntibishoboka ngo ni wungize ni ukugize nyine ni wungize usibye ko inkoni ivuna igufa ntivura ingeso urumva ahubwo no kuvu nzamukubita ururimi mukubita kandi burya inkoni mbi ni ururimi ntacyo uzamutwara ni ibyo wivugira azagende maze nawe uzamutwara iki uzamutwara iki uzamukora aho wirebe ntacyo uzamutwara ndabizi ibyo ni byo wivugisha nzaba mbimenya ariko ko Emile atinzera ko naheruka guri yayitwa umugabo kuki ashika nk'abana b'inshuke asye nashaka mwirukane ariko ndahemutse ato nagenda uw'amahoro nawe yari yariraritse yego yari inshuti yanjye ariko rero ngo agakunze ababiri karabateranye Emile araje reka nuze ko yongera kumbwira ko yakomeje mbese ko waheze hanze yewe nizeye ko ntacyahindutse kubyo twavuganye tugenda ahubwo ntacyo rwose ahubwo kwitegura narangije wumve se niwe nari ntegereje usigaje ikize kikugoye rwose wabaye wicaye gato reka da ni ukugenda rwose ntacyo nshigaje da ahubwo ndagira ngo tunonosore umugambi wacu utaza kudupfana tugende nta kibazo gihari umva rero ariko tubanze tujya imigambi dore uko byifashe
unarinzwe kugutwaza ibintu urumva tujya hafi mu rugo ndagusigaho hanyuma nawe birwane wo kubigezayo eh ntabwo nakugeza mu rugo wa mahoro yadukeka mababa ndakubwiye eh adukeka mababa koko nizeye ko ntacyo wamuhingukirije kwagize ngo tuzimura nk'abagore wewe gusashyira ibintu mu modoka zani kandi byo ushobora kwitwaza kuva ku modoka kugera mu rugo nevarese nini n'igikapu ubwo tubonye bitunganye bisigaye twazagerageza kugaruka kubishaka nta kibazo kirimo rwose nugerayo rero ubwo nyine nubwita bigiranye ni nyinshi utangira uvuga amagorwa yawe gamuzi mwazi ufumurose ntabwo ari byanke ntabwo yanga reka nzane ibintu tugenda ahubwo gira vuba ego enda se neruzi iki kivarisi uzi ukuntu kiremereye terura wumve nawe aha tere namenye wapakiye nk'amabuye ta zana se n'icyo gikapu ariko de uhunyire ntabwo ndabyumva ndumva sa nurota gusa urumva nibaza ukuntu bazajya banyita madamu Bizimana Jeanne Mukantambara nibyo birimo kuza gusa ahubwo tekereza uma rwose uburo wanjye nanjye ni uwawe ariko mu mayeri nyine kugeza ubu nzamara gutandukana n'uwo mbega byiza urumva nazo ubuntu ngingahita ngahita ngushyira mu gitabo cyanjye nyine harya nabyo bibaho sinabyibuka ibyo bibaho gusa aho ariko uziranye n'abacamaza ntuzatinda kumutsinda maze bakabatandukanya nka kwegukana we nta kibazo kiri mu humura rwose mbega bintu byiza koko nizeye ko nta bantu batubona ngo baze kumubwira ko twazanye oya urabibuka gusa ahubwo ibyo uri buvuge ibiki ibyo twavuganye uri bubeshye twavuga n'ubundi ntabwo uzahatinda unindangize inzu yo ku Kicukiro hariya niwe tuzajya kwibera maze wa mahoro nako nwama kubasigarira mu myotsi sinabonye hasigaye irangi gusa reka nta kikigonyishije ariko uzakora uko ushoboye mutandukane vuba ibyo se wagize ngo hari igikombe yewe tugende hubwo kira vuba yewe nibagiwe isakoshi yanjye we niyo kuyishaka nyaruka sibishaka kubanguka nyine ngiye kubanza nyizana ariko aya makara ngiye kwirahuriraho yo gutunga abagore babiri mu nzi imwe kwiranza mu nyamyifata mu ntego aha uwa mahoro nuko umushakira impamvu kitaraganya maze nkamusezera akagenda byihuti wataramenya nibyo turimo ibyo aribyo cyangwa gusa akemera ko Jeanne yinjire cya none ariko ndabizi arafitika arinje yego mwiriwe neza wakwicaye se ko ndeba usa n'unaniwe cyane mvugira ibintu ndananiwe cyane ahubwo uyu munsi nagize akazi kenshi ndabona watinze kugera hano ariko umenye udasubirayo ndasubirayo da mvuze naziba akazi ngo nuko ntashye natinze ko wicaye se ntiwegera ameza ngo ufungure uragenda utariye ubwo kugeza ngo ntabwo uramenya ko iyo nananiwe numva ntibashaka no kurya byihoreye ahubwo ndarya nijoro ahubwo muze guteka kare ubuse rwose ururirirwa inzara ushobore gukora akazi koko ushonje ihangane n'uzinagira ni tusigaye urananutse rwose kubera kutarya ni akazi kenshi agiye kunyica neza neza kubera rwose birakabije nta muntu numvise ukomanga da nanjye ndamwumvise ariko ninde ukomanga ni umugenzi ego mana yanjye urajya he n'amavarisi wabanje ukansuhuza se yewe yeza kuzwe iteka ryose uraho nawe mi uraho nawe ja nta mahoro se ariko yewe ni ubuhoro kuticaye se turicara zana mpakira ibyo bintu ko ndeba usa n'usuhutse ndeka ubona buzaho nerekera rwose guhora mpungana akarago bimaze kuntera umujinya byagenze bite se mbega mu gitondo nabyutse nditegura uko bisanzwe njya ku kazi bigeze mu masaha yine mbona wa mugabo nkodeshereza mu nzu araje ati gira vuza bimwe n'ibintu byawe nanjye mbona washyira ibyanjye atarigeze guteguza na rimwe reka da ahubwo icyagutangaza ni uko n'ejo twari kumwe ntagira icyo ambwira ubwo njye simbyumva kereka niba waramwambuye reka da kuva iyo nzu nayegeramo nta nubwo ndarenze n'umunsi n'umwe ku itariki twasezeranye gusa yakubwiye iyi mpamvu mu by'ukuri nawe sinamurenganya ngo yabonye bamusanze ku kazi bamubwira ko inzu ye yari atuyemo yaguye arahurura ageze ararura ibyari bisigayemo abuzaho ibyerekezo aza kunshaka yewe nawe iyo nzu ye yatinze kuguko nyizi rwose uzi ukuntu yari imeze yari ikabije bibirenze urugero kugize yabaga mu kiraro kandi afite amazu meza akomeye sinumvise ngo ruriya rupangu rwose n'urwe ariko uzi ukuntu ari umunyabugugu w'umunyabuhahara ubwo yangaga ko yayibamo ibyashara bikagabanuka ariko ubwo ni ububwa nagurebye rwose naba mfite inzu yanjye nziza nkajya kuba mu cyari nk'inyoni ubundi mbura amafaranga sinzageza nuko rero ubwo nahise nsaba uruhusa ku kazi njya gushaka ukuntu narundarunda utwange da kuki se ku kazi bataguhaye imodoka yo kukwimura ubu si ibitanda disi n'ibindi bintu byose ubisize he mva de ndamubwiye ngo babibitse nzagaruka kubitwara nabonye iyindi nzu ubu se nari kubibasha ubu sibasubira ku kazi oya nasabye uruhusa rw'umunsi wose ariko wowe ntabwo usubira ku kazi ra ndabona ugiye gukerera ndagiye ahubwo
ubwo muramumbira uko byagenze ngarutse nimugoroba. Ariko rero mbere yo kugenda nagira ngo mbasabe ko mwamuncumbikiye igihe gito nkabanza ngashaka inzu. Dore mpiri ngo rande urande wase ninjye utanga icumbi nize urugozi rwacu twembi nawe subiza oya cyemera nicyo nemera oya wihunga ikibazo kikureba hakana cyangwa wemere erega ntabwo nzatinda mbonye inzu nejo nagenda nkimuka oya ngiye ku kazi turabisubiramo ngarutse ibyo byo byose yinumva nta kibazo kimwe ntiwumva se nange kubwanje nduva nta kibazo gihari murakoze cyane ariko ubundi uhagumye byabitwaye iki nizeye ko nzabona inzu bidatinze uzayibona n'utayibona kandi ntacyo ariko abagabo bubu ha sinshaka kuhatinda ejo atazagira ibyo anyibwirira ikibazo se ni ikihe ari wowe nta gahinda kandi ntiyabitinyuka aha ariko sindakubwiye ko yageze kubikinisha nkenda kumurya none se yakongera kwitera igihe umwana nawe azinukwa nabi abagabo ndabazi ntibaheba oya oya rwose ntibigutera ubwoba imiri ari iritonda rwose ntabwo ushobora n'ubu uyu munsi wabona aje akabimbaza reka ubwo yaragukinishaga ntiyo yarakomeje ariko nyagasani mani yanjye ariko ibyo nsigaye mbona hano ni ibiki kariya shyano ry'akagore rimaze kwirarika mukantambara mukantambara nagira ngo uze hano ngire icyo nkubwira urambwira se iki wambwiriye hano ndaba ko dusakurize miri kandi asinziriye reka nze numva ayo mahomvu ko utangiye kuntuka se utarabyumva bwira se nyine w'intesha igihe nushaka kuntuka niba umuze kukubwira icyo natekereje amayeri yanyu umaze kuyatahura di maze kuyatahura ntabwo mbeshya ngo urashaka icumbi kandi ari ibintu mwari mwasezeranye wowe wabimenye se ko ikigura cyakora icyambi ariko nyagasani nibyo byonyine wambwiraga niba wabimenye wamaze ariko umenya wibwira ko urugo rwabaye urwawe ugira icyo ukora turebe umenya wibwira ko urugo rwabaye urwawe urwanda we uribeshya cyane nabimenye rwose nabimenye ndakumenyesha ko uyu munsi utarara hano utangira uzi utuntu twawe twose ndabandeba uribeshya cyane ahubwo nureba nawe niba utarara buretse se kunca mu ijambo ngo ubwire ubwire iki se ngo nibwira ko urugo rwabaye urwanjye ubundi se n'urwanda n'urwanjye nyine umbabariye twe kwiharubanda narakwizaniye ngo uri inshuti sinamenye ko uri ikirumira habiri birambabaje cyane ariko yaba uzi ko kubabara kwawe ariko kwishima kwanjye ntushaka kutura iki ariko uzi ko ndakara nabi nakubwiye gusa ko uyu munsi utaharara wagicucu wari abana bawe bagiye utareba iyo umenye ubwenge ahubwo warahise ubona ko nawe ntawe usigaye maze ukabakurikira ushatse wamendahenda wumva ngo habura icyo avuga akavuga abana abana bari kwa sekuru di umenye ko batari kwa rubanda kwa sekuru kuki se batabajyanye we ntaraza sekuru ntiyariho haguruka mbese nanjye nirire sinatuka imana uzi ko wirata haguruka ugende rwose ihangane byose biramenyekana uyu munsi amenyekana rwose ndakoreka nze nkwereke reka nkwereke uko ndakara kabona reka nanjye nje nkwereke ko ntaje gushinyika turarwanya bishyire kera iyo reka nkenyere di reka nkenyere ndakukubita ikizimza kimeneke ndakukubita ndakukubita ntidushake ikizimza nere ndakukubita nkwereke uhagarara uratabaza se uratabaza ikizimza ndakukubita mazi z'umwana w'umuvuka arangisha amanda wane warangije ndakubwiye data we amenye ijisho we buriya riramenetse igihe riguye mu bihano amara reka nkwereke umugore amenye ijisho amarenge we ndapfuye we umva ngo kariza kereka nakujyana nakunda urumva rwose ntushaka gukora icyo watekereje ariko ndasuzugura ko ikandambiye kandambiye ajya kora umbabare si igihe wabiteye yikubise igihe wabiteye urumva ngwino none ahangaha vuba ndasiga nkufungiye muri iki cyumba urumva uririrwamo ndagukuramo mvuye ku kazi niho tubonana amategeko ni ayawe ariko rwose kuko ibyo ashobora kunyura urumva ibintu byose mwankoreye waza gucumbika ngira ngo ni umucumbitsi nawe ari kunkura mu rugo ni igitangaza rwose birambabaje ibintu byawe mbimenaguye muze muzabigura ubwo se n'ingihe wabiteye ni wowe nyine si ingihe wabiteye byose rimwe byaturutse biturukaho jyewe urambona buretse urumva enda ngaho ngwino wagize ndamusiga muri iki cyumba wumvise
Uje tugende. Ngwino. Rwose uzikuza. Uziko niyemeje kukumvira. Ngaho rwose kora icyo ushaka. Ngwino uje tugende nyihute. Ngwino. Kaze mufunda nyakuza. Ya ngwino yitandije. Ya usinya wabega mbaba. Ani takasa. Ya mwiruka yewe nimva ku kazi nimugoroba. Urumva? Ihorere rwose. Ndandi bugukore. Nta kabuza na nyawe wanje ariko nabona mana na saa yakagiza yakazi asanga wajezi. Subira inyuma y'urugi nta burenganzira ugifite mu buriri bwanjye wumvise menye ko butagira ubwawe uranyumva ndabizi nuko ari wowe wampamagaye wa mahoro we uburiri bwawe se wabuko ubutware di ndabugusigiye nanye suye kubwo nasize iwacu nyamara ariko ngo ingoni ikubise mu kiye wirenze urugo urumva kuruke urumva wa mahoro umenye ko amagambo nari nkubwiye nta cyahindutse uzi kandi ko ntajya nivuruza arabanye uranze erega nabizumvise ariko ntibishoboka kunyihanganira imyenda yanjye yume ngusabye kumvira mu rugo ejo imyenda byuje kwanika iwanyu naho izuba rivaye hasi ejo buri gihe kwazirutse rwagiye nari ngiye kwa munyakazi nanjye ndavuga ubusa ari ugiye gusezera ku mugabo wawe umugabo wanjye ariko nawe ntugaterane urugo se wamwumvira se wa nka data koko none se wamwumvira nyine none abaye umugabo wanjye ntabwo byabura se wamunyeretse sinasanze muturanye kandi muri ijoro yarakwigaruye ubwo namukweretse ishyano koko ariko rwose ko tutabanye nabi wanyirukanye neza utashebeje muvandimwe arekoye impamba naguhaye niyo wayigaye urumva umbwiye nkongerera andi ariko ugende nakoze ntago biri kure turi n'igitangaza enga nze akire ibihumbi bitanu byongere ku icumi nawe nguhaye bari kutuma utubwire mu ke urakoze yamiriwe nubwo ngushimiye bwose ariko numbabajwe nuko wampaye umpongi neza none wongeye kumumpongi nabi cyakora ntacyo bitwaye gihe ndacyagukunda uracyankunda kandi natwirenganya si wowe nirushwera kandi ni ngombwa mu buzima nirushwera ariko yewe numva ushaka kunira imbabazi rwose gusa ikimbaje nuko utumva ushobora kugenda cyangwa erega humura ndagenda ubusenyewe ko akanwa kavuyemo ndakwanze kataturukamo ndagukunda urumva se ubundi byashoboka uretse nanone ko ngo hakize hitwa inkovu nzi neza ko nubwo dutanye rwose ku mutima wawe tubuze inkovu y'urukundo wankunda agukunda kandi ubundi nta niyo uzi nizeye rwose ko umubisha ni wowe di tuza iyo nkovu nzayihanagura nzamutaka ku mutima ukeye muhundu umunezero maze urebe ngo ndamwibagize ibisere wamusaritse genda nkano vuba wowe ave maje yarahoze ntabwo wari ubizi ngaho sijya kwakira abo batumirwa bawe nizeye ko batakumvigira hano waramutseho waramutse wamaho waramutse munyeshe biteze ikibazo cyatunganye aha ahubwo bizabaye ibindi ari si umugabo wanyu wigize inkunge ntayambugo yishe rya ngumba baracyaryamye tambuka uhamagare wenda niyumva ari wowe waraza umubi ni jyewe mwaramutse bizima waramutse nawe ko mwaryamirira ni amahoro niba wumva yuko wabaje se waje tukaryamana wagutumiye ninde se twamubonye ariko bizima nta soni ufite zo kunuka koko soni ziki nza turyamane bosha ntafite iwanje unterera urugo ze nagwamo reba uko nkana uko mfite imyaka 70 sha nibigeze aho nigejeje uzabura umugabo ngo iki nibigeze aho ugejeje uzabura umugabo urashaka se ngo nze tubonane cyangwa irona nabonane na rwa bukuma wampaye mbongera mihigo se mbongera mihigo ki utageze ni mbuga ufite numero sha aho ntugira ngo nje kugusabiriza aho ntugira ngo nje kugusabiriza ngaho rero jyana n'uwo mugore wawe umumvaniye mu rugo wumva ariko utakomeze kuba ntabwo nzigeze aho ugejeje ngurusha siki ninza kukuganyira cyangwa kugusabiriza uzanyime aha ni iwanjye wumvise
mujyani wabo ariko sha ibi nibiki yewe ngahurabeho watinze hu twarabanye ariko genda kuvuda ucikubi kandi reka reka nkubwire sha uzicuza kandi uzanyubaha ngo nicuza uzanyububira ntakikumba ngo nicuza uye mu kiyo mugore wawe washatse kandi atarakubereye aho ugize imana wamubonye urugo rwawe rwagendwa wa mahoro wa mahoro we wa mahoro ntawe yigeze ahemukira none dore ubonye ishitamba aramuganya mugagira utaye nubwo wari wambaye isha natahe wabo ntawe yabaniye nabi tuzamusura twese ege tagaza rwose ariko ubundi wamucyuye bikagira inzirimwe he uramunsindira ku biki Ariko yoko n'umuntu bamweguriye ariko genda w'intera n'umwako etenya magufi wa mahorana n'abana banje kandi shaho narabyaye aho kumutunga na mushingira rwa muhungu wanje umwitesha ndabyo bese kuko kwamwigaruriye erega mwihoye wigendere n'ubundi nagira ngo mutazagira ngo ntawe nabwiye iby'urugendo rwawe ndabona nta gisigaye ngiye kwigendera igendere rwose mwana wanje igendere ntawe uzakuveba naho wari hanganye kubona ubana na mukeba wawe mu nzu mukamara iki gihe cyose igendere mwana wanjye byari gukona mukeba wawe mubambwiriye baze bangeze ku rugo yewe ndabakohereza mwana wanjye ngahabwira urugendo rwiza babwire banyaruka baze bangeze ukomere kandi humura ntacyo uzaba utashe umukecuru ye ndamusuhuza namwe munsezerere ku mukecuru nimbona kanya nzagaruka kureba ko yorohewe wamaho wasejye avuga ugende imyenda yawe nakongo ntiyumye ujye kuyanika kwa munyakazi noneho nanga igisaza kiramuka gusa kiza kunshingira rwose wivunika nagiye dore abana bo kuntwaza baraje urabeho rwose urugendo rwiza di urugendo rwiza urabeho dis abakunzi babiri karabateranya umuro uzabona undi bidatinze ariko ntuzatatira urwo azagukunda nk'uko watatiye umukunze miri urumva gusabye kutazamutera imyimba yo kumutera inkunga ibyo byihorere rwose miriwe nzamufata neza cyane niyo washoraga kukwibutsa ijambo risize umunyu wayivugiyemo genda nanjye sinanizi ko bizahiruka na sinamenye ihute genda rwose umuntu w'umugore komeza yasuzugura ko nakumiro ye shima gutangiye kuntesha umutwe rwose imbura gihe akaba yigite kigomeke katagitana kari kuko anishije umutwe pe yarangi hano uhorora wa mahoro we narakurenganyije rwose itangaza kiba ose aho se numvuzara oyewe mukantamba gusubita inyutse uti ndagututse se ubwo sibyo zina rimenye none mbabari sije bari kwisa ariko nuko rero kuva ubu ntuzongera kubinyita usanzwe umpamagara Jeanne uzakomeza iryo kizeye kandi ko wumvise nikuye iyo nimvuga umugore ubwira umugabo we cyangwa urabwira umuboyi aho wamahoro twamaranye imyaka myinshi ariko yagira ambwira atyo na rimwe ntabwo utamaze na kabiri igitangaza ye uzamugarure wamwirukanye se utamureba koko ntimubara n'ibyo mukangisha ni njye wakagushoboye ngo niwe wakanshoboye ni njyewe rwose igitangaza cyawe koko nikuye ese ubundi usigaye wirirwa he ko nsigaye mbona nkubitaho inzugi za buri mugoroba nizeye ko utazabyongera ariko nazabyongera noneho uzashake umunyururu wo kujya usiga ufungiye hano aho ntiwagize ngo ndi uw'amahoro wari waragize ikiyorero igihembo wamuhaye narakibonye di mbabarira ntabwo ari ukoneye ibyo tube tubyihoreye kuko dukomeje nakumira nabi nikujye nizeye ko ntigura imyenda nzajyana mu rugendo ejo aha byose nabitunganije da yuzu ukabimfasha si ubundi kewe ariko abagore barabwira rwose nkabigufasha ukabimfasha cyakora nabitunganije humura ariko reka ngusabe ikintu kimwe di nsaba iki mbabarira rwose mbere yo kugenda bakundakarira banza umbwire ko utazongera ejo ufite urugendo ntugomba kugenda rwose utonganya nibyo byo byari byo ndakubabaye ariko nizeye ko utazongera ntuzongere biba nukuri ntabwo nzongera ninongera uzamane wihanukiriye urakoze cyane ngaho rero twishime duseke di kudasetse seka siki seka ubu se disi iminsi yose nzayimara njyenyine tutari kumwe haryo uzagaruka ryari uzamara iminsi 15 yose tata we ni myinshi cyane ariko ntacyo nzagerageza kwihangana ariko uzasanga irungu n'urukumbu z'ibyenda kumitana uhisemo rero ko nakwirorera yewe byashobokaga ariko abagore murasetsa cyane koko leta iranyibutse inyohereje mu mahanga mu butumwa none ngo ninirorere kugira ngo twigumanire none uziho ko igihugu kikwizeye kikagutuma mu mahanga nabyo abantu ntako bisa none batuzi benshi babyifuza ntibayibone
Rega wambaye kumara kwezi ndumva hari washaka ko twijyane. Umva de, ubwo soye nuzankumbura. Uwo murawe ntago nzatinde. Ahubwo ndashaka kugusigira amafaranga ngo uzajyane muri banki. Yeah, ya ndi imodoka se bayaguhaye. Eh, bayampaye batinze ariko. Yeah. Ku buryo nabuze ko njya kuyabitsa abakozi bari batashye. Eh, nta kibazo. Yasigira ejo nzajyana mvuye kuguherekeza. Hanyuma wambwiye ko arangaye. Rega burya yari nshya. Uretse ko wambwiye ngo urashaka ko tugura ivatiri, ubundi bampaye ibihumbi magana ya. Nayo ntabwo baguhenze. Ndeka ahubwo byo kureba nyaguhe ntibagirwa kandi uri buzindu iki. Hey, ariko mukantambara Imana irankunda pe. Kuva sigiye ibihumbi magana inani nashaka azahereyo. Ngo nzayajyane muri banki da. Nasaze se. Si ukuzigamira uw'amahoro. Ahubwo atinze kugenda. Iyaba yagendaga none hatarisubiraho. Nzayarya ye, nzayarya. Ikizaba nyiramivumbaza mu muti. Ngo ibihumbi magana inani? Reka ahubwo mukurikire mu ryo sharyoshe atisubiraho. Ariya mafaranga ni menshi cyane. Agomba kuyasigira. Uraho, uraho. Ego. Uraho neza. Ego mwabagesera. Wamaho. Ni wowe? Ni. Oh, giraso. Na mahoro. Na mahoro. Ura mwana wa. Ego. Waragiye kigarira guherana pe. Ego baba. Ariko uyo bivuze urugo ko bigora. Ubona. Narwaye umugongo. Warandembeje. Cyonga utambuka amaze wica. Hari ya mukirambi ni wowe kujya kwa nyogosenge. Ndeka ntacyo bitwaye. Icyara hari ya mukirambi nyabo. Ndi hari bisanganywa nk'amagambo. Uwo mugabo wawe se aho. Yewe ntabwo mbizi. Ko ntabwo ubizi. Yagiye mu mahanga se. Kumbona nabo bahora mu izo ngendo. Reka ntiduherukanye. Yajya yicara hamwe. Ntabwo duherukanye maze igihe nibera iwacu. Warahukanye si uwamaho. Ahubwo rwose si no kwahukana byararangiye. Ugize ngo iki ngombwa. Yahamagaye abantu bose akansenda se. Nkaba narasize kandi yararongoye ubwo urumva nakubwira. Ariko nkabibona we. Nkabibona. Wabaye ugitunguka mu irembo bikaba birankuka. Ubu se ntaraza no kugucyura. Aha. Ahubwo rwose nta nantekereza. Kongwe. Cyakora umugore twari duturanye yaranyandikiye ambwira ko bamerewe neza na nyiramama wanjye uho. Reka shyika ntekereze. Ko nta ukandagira mu rugo rwabo. Ko nta ukandagira mu rugo rwabo. Kongwe. Ndeka rwose ngo ntawe ugera iwabo. Ariko se mwana wanjye. Dore ubundi nyogosenge. Nkaba nakugira inama. Kose ngaho ntekerereza umbwira icyo wapfuye n'umugabo wawe. Umbwiza ukuri ntumbeshye rwose. Masenge nibyo ntacyo naguhisha. Umugabo wanjye urebye twapfuye rubanda. Rubanda. Nako sinzi uko nabyita. Urebe kandi ikigutangaza. Aho nibwiraga ko ari inshuti nibo bankoze. Niko bigenda mwana wanjye n'ubundi ngo utakuzi ntakuba ari inkuru. Ntago wari ubizi se. Uriya mugore aje gukora iki? Uye. Uriya mugore aje gukora iki hano? Niko yasanzwe asa hano se? Mukanambara uriya se? Ndumiwe cyane. Uzi ko ari uriya nakubwiraga umugabo wanjye yarongoye? Uriya niwe warongowe n'umugabo wawe. Ni uriya rwose nta wundi. Maze ntiwambwira ko ndi hano. Reka twumve ikimugenza. Baba yemwe. Ngaho genda. Genda wicare hariya ku rutaro. Wowe uryamye. Yemwe abahana. Muri aho. Ni wowe uri homa. Wowe wayegukanye umugabo. Warabimenye se mukecu? Aha. Enda tambuka wicare ureke kwirya ma. Uko murakoze. Sinakubwiye ngo ntuzangaye gutinda uzangaye guhera. Wakwicara bwose ariko urabunzaniye amafaranga yanjye. Urumva. Ariko mukecu noneho ko ndeba wariye karungu byagenze bite. Humura nayazanye. Urumva naza nayakuzaniye. Azanye agahe. Ubwo se twavuganye ntuyazi? Twavuganye ibihumbi bitanu nibyo nazanye. Ariko ubwo nta soni ufite koko.
Siki ugereranyije akamaro nakumariye gahwanye n'ibihumbi bitanu wansabye se twavuganye kuzampigura urumva nta mubare twavuganye niba udafite ibihumbi cumi na bitanu wigendere rwose ariko ntiwagize ngo njye ndahirirwa erega wirakara amafaranga arahari mukecuru ahubwo ndashaka no kukubitsa ibanga ariko banza undagurire ndabikoze ko bitazangwa nabi mubwire nuko nzabigenza umutuzanye se uri umubirizi nguyu nawuzanye usanzwe ukoresha se ngaho se nyine uvugute akira urukizo uvugutiremo dore n'amazi uvugutishe aha rekeraho ntibigombera ubwinshi ma ngaho tanga imbuto turebe kira gatatu ngaho zana n'ayo mafaranga ngaya rwose ndayafite simubeshya dore ni inoti eshatu za bitanu nuko harya wampaye imbuto nushaka kumbwira nongera ariko nari nayiguhaye reka rero nkurebere harya umugabo wawe ngo yitwa nde Bizimana araseka mukantambara agasekera umugabo we Bizimana bakabyara ntibazagira umwanzi ntibazagira umurozi ego seko ndeba muteranye umugongo aho muri kumwe ma dore kumwe uretse ko badahari yagiye mu butumwa mu mahanga Bizimana ava mu mahanga akaza amahoro maze akabana neza na mukantambara reka da ko mbona zase nkabona ugenda hari inyanja ngari sinzi aho muzahurira ngaho banza undebera urwo rugendo rwanjye ko ari amahoro ongera utange imbuto nshyiraho gatatu mukantambara arahaguruka akagenda amahoro akagaruka ayandi ariko urashaka kujya he wa mukobwa we ko ndeba ari urugendo rwambuka amazi cyangwa umupaka ujyanywe n'amahoro erega n'inkorora yanyije mukecuru ngambwira urugendo rwawe ujyanywe n'amahoro ariko ko mbona uzunguza umuti wawe hakaza urufuro gusa ibyo bibona ute niba wumva nkubeshya uhaguruka wigendere wa mukobwa we igihe waragurije nturamenya kureba umuti wawe ngo wisobanurire koko oya ngaho igira hino mbikwereke igira hino se urabona kariya gafuro kameze nk'akarongo ndakabona urakabona ndakabona ndakareba buriya rero niho wambwiraga nzambuka amazi yego nyine hey. Cyakora singiye kukubeshya ndabona ugenda ariko imigarukira yawe ikanyobera hey. Ndabona ugaruka ubundabunda wihishahisha nibuza yewe nibuza asiga ukoze ishyano ntabwo mbizi nushaka umbwira ikikujyanye ngo ushakire inzira ikujyana neza kugarura yewe ntacyo nakwisha ndumva byose wabyibwiye nkigera hano nakubwiye ko nshaka kubitsa ibanga yego nizeye kutazavamo kandi nta n'umuntu uzakeka ko uzagukeka kuko ntawe uzi ko tuziranye aho ngereye aha koko rwose baza undahire ko niyo byagenda bitutazamvamo uraba udashaka kumbitsa uburozi oya nta burozi ngira uretse inzara ziwampaye cyakora wabuma nakuraho kariya gakeba kandi ngo ni uw'amahoro kandi agutwaye iki ko yakubishije akaba yarakurekeye umugabo ihore mukecu ibyo ari byo byose ntabwo Bizimana yamukuyeho umutima aracyamutekereza none rero ndakubwira mu magambo makeya amara kumva ngawumbwira yee umugabo wanjye ajya kugenda yagurishije imodoka bamuha amafaranga ibihumbi magana inani ngo yaguhaye mbaga umuhaye amafaranga ibihumbi magana inani bamuhaye magana inani ibihumbi magana inani nuko arayansigira ngo nyamujyanire muri banki kuyabitsa none ndareba ngasanga amaherezo azagarura uw'amahoro njyewe nkacyura umunyu niyo mpamvu nahisemo ko nagurisha ibintu byose byo mu nzu amafaranga nkuyemo nkayashyira kuri ayo ngayo yansigiye maze nkigendera rwose urashaka gufata ayo ngayo ukagurisha n'ibindi bintu ntabigurishije ahubwo ni ibihumbi magana abiri byose hamwe ni miliyoni yuzuye
Ubungu ufite miliyoni. Hei, ni miliyoni yose. Urumva rero ko akayabo ntabwo nayiteje. Ngiye kibangana kukwira gashaka kukubitsa. Ngiye inama rero. Hei, miliyoni ndayifite. Ngiye inama rero uko nzarya amafaranga nkayaheza. Yewe, ntago byoroshye. Ye? Urashaka kujya hagana heze. Ndashaka kujya Bugande bambwiye ko abayo masenge. Nzagenda nibere. Nzagenda nzigira Bugande. Niko nakubwira. Nzagenda nibereyo. Urashaka kujya Bugande. Uyajyanye. Uyajyanye yose uko ni miliyoni. Ariko si ubwonyo gose. Nyagasenge uwo nguwo uza ahatuye uza aho aba yewe ntabwo mpazi ariko ngo aba ahitwa igikagata nzayoboza ngereyo ni igikagata mu Bugande ariko simpazi nzabanza nyoboze ngereyo ntawe uyoba ku manywa niba wumva atari byo ariko niwe mubyeyi ngira ugira inama mbese ubundi beza Imana azagaruka ryari cyangwa nawe ntubizi yewe ashigaje iminsi itanu gusa akaza nakubeshye igitekerezo cyawe rwose ntabwo ari cyo urumva amafaranga angana aryo kuyagendana ntabwo ari byiza umva rwose mbikubwire yatuma bagutsinda mu nzira yewe koko bashobora kuyatsinda ni menshi cyane naho ubundi niba unyumvira niba waje kungisha inama naje kungisha inama rwose mukecuru reba umuntu wizeye maze uyamusigira ugenda ubanza ushake aho uwo nyogosenge aba nuhabona uzagaruke kuyatwara inama nakugira niyo ngiyo ndumva nta yindi urumva se nayasigira nde nizeye ko abantu bose ubu basigaye barabaye induru reka iyo bigeze ku mafaranga bwo nta muntu ushaka kukwemerera ko musigaye amafaranga yewe mama naho rero hitamo imara ipfa hitamo kwizera umuntu ukayamusigira cyangwa uyajyana uzayazire urumva none se nkubwire ngo iki none se ko ari wowe wenyine nizeye reka nyagusigira iyo nama ndumva ariyo nziza reka data we ubwo se urabona nayabikahe mwana wanjye waba uyabika mu nzu ikindi kandi urabona ko ndi nyakwigendera ndisaziye nejo nejo ubundi mwana wanjye rwaza rukanya yakoranije rukanyagura nkipfira ayo mafaranga wazamenye uyakura hese none se mbigenze ni nyogokuru yewe enda nkwereke reka tujye kuyataba mu gikari cyanjye mu gikari cyawe enda noneho tukashyira ikimenyetso wazagaruka ugasanga ntakiriho ubwo uzaba wabuze ikimenyetso wakiri ubwo uzagenda uyahavane nta nkurikize indi iyo nama niyo niba ubyemeye rero ngwino nkwereke yewe ibyo nibyo koko ntureba ko ngo igihugu kitagira mukuru kibura gihana maze rero mukobwa we ngo uhanure unyumve wagenda wakira uramenye ntuzahuzagurika ngo ugire ubwire iby'aya mafaranga yewe mukecuru ibyo byihorere ntahise ndi umwana cyavuye ndora ahubwo haguruka tuyabike ngende cyangwa mu ncumbikire dore burije oya data we maze ejo hazagira ugusanga hano maze bamenye ko ari njye uyabitse yewe koko nibyo reka tugere tujye kuyabika mu gikari dore nyura ahangaha mu icyo cyanzu tujye kuyabika mu gikari niwe wabwiye kare kanza n'agafunga arakagendaho yanzwe arakamangara mbega amahirwe y'uwamahoro we ese mama ariya mafaranga tuyarye twicecekere tuyasubize mu izimana se maye yewe ndumva umutima utasobanura neza ngo yatabe gusa amara
kuko yatawa maze tuyataburuhanye. Ya bega imana, bega imana we. Akamenyetso rwose karahari dore ngaka. Ibyo ni ibyawe ntacyo bindebaho. Sinakibona irebere ndesa simbona wa mukobwa uramuke ndihuse burije uramuke urabeho uzagira urugendo rwiza bubamaho aho ni wasinziriye wasinzira ariho yo wasinzira wumva ibitangaza yagiye se darange kiriya kirageye akagenda buhere nk'amahembe yimbwa ikoso w'amaho urabona ko Imana ibaho ahubwo rwose Imana ishimwe yatumye w'amasenge ntibishoboka ndumva ari nk'inzozi mbese yajya gusigira ngahe yewe miliyoni yose ku miliyoni yose miliyoni yose mbega Imana ibikora kibibaho koko mbega Imana mbega Imana Vari sanje chofe ayi abunye fora rwose injira ya kubaraza kusimuka imana ntago madamu yatwumvise fa kuvuze ho niwe ndayabasindire ndapfuye ariko ndarembye nibishoboka na mahoro mu kabyaramo nakugendere ndabona nta hari nawe ubukereza twe wange rwose ndi umutusa na wasandaye yarangiye ashi sembayi wandi yoni bunamba muzima se jani yabaye kwa munyakazi ibishoboka ariko cyamahomba ndambara gatungo nduke nibura nge kuva kuyambara kwa munyakazi nubwo namusuzugwe bwose kose ndahenguka yungwa iki namwiraseho ntamuhemukiye rwose bikabije ewe ko ndabona umuntu umeze nkawe mwe munyaka munyakazi we ari kurampamagarira iki bizima kure imana rwose utitaye kubyo nagukoreye rwose unyura hano ubwire ukagira imana ndakwisabye hatutongera kunuka ndakwisabye uzantukire mu nzira ariko ndagusanze iwawe ndakwisabye baba rero rwose wirengagiza ibyo nakugiriye nyabu nibura unyihanganiye ukabyara ndapfuye rwose urarwaye urarwaye se ko numva uvuga nk'indembe narembye ahubwo rwose uramenye ntungwe mu maboko wiriwe kwa mukuma yampaye inga Begumuriro ndeka bizima ndagwayikisha ndeka umenye ari cyagapfura kuko numva mbabara no mu mihogo ndenda gupfa rwose wafashwe rya sesha wafashwe rya naraye mfatiwe i Nairobi nimugoroba kuko niwe nari maze iminsi mu butumwa none dore ngeze na hano nsanze madamu ntawe hari ayi wamaho ndyama gusa wenyine niwe wabombyaye niko uhagwa aho uryama nkaho washatse uburyo ukaje kwa muganga sigira ngo nahageraho uwo mugore wawe ariko uwo mugore wawe ariko ntabwo yarazi kuza none yarabizi nasize mbi mvugiye bizima nawe nako ngo ntacyo mvuze ntiteranya reka ndekera icyo nari ngiye kuvuga nzake kubwira wake ariko se nibura jane hari werutse kubona jane cyangwa yagiye ku isoko namubonye kuba izina ye ndi wawe kuva kera dataje kutubwira ati ndeba ibihuru bikambyarira ibihunyi uwo mugore wawe nanje nakubwiye ko mureba kanshi reka ndekeraho data mushaka abanzi babiri ngo reka twoye kumuhamya icyaha tutaramenya impamvu ze gusa icyama gusa aho nduhukira akanya gato ndumva meze nabi cyane nyine ndakubwiza ukuri ndapfuye mbese ahubwo mbese ko uko numvise rubanda babivuga ukundi yewe biraba ibyoya ntibiba amaraso umvise bavuga ngo iki reka da uzaba ubyiyumvira nawe reka reka kubera ntuzi amagambo y'ubu ngubu myaka nta kazi kabo n'ibivugire ngo wanze uruvuga aheze mu nda ya nyina yewe abantu bino bose barihaye nibakurekera umugore nibakurekera umugore wawe ubusarihe ngo akurwaze nabona ko nababwiye ko musa na wa wundi wabonye ishitamba agata n'urwo yambaye
ngahona akazi kandi ariko se wumvise bavuga ibiki kuri yewe ngo baba baramubonye apakira ibintu byose mu modoka asa nuwe apakira ngo apakira ibintu sinzi rero niba akiri mu bugufanga ahangaha ntashoboka se rekera aho igumye kubimbwira ahubwo ntarushaho kuremba babarwe n'amafaranga yanjye namusigiye naho urabara wamusigiye angahe se da rekera aho tubyihorere uzabimenya yaba nawe noroheba yewe ubu se tubigenze dute bizima jewe ndakomeje mfite abashyitsi muhira ubu koko uremeye nsize hano pe ureba ukomeza uku nguku myaka none se uragira ngo ngirembe ngahihangane usinagire tuji wanjye uba urambaraye nshaka imodoka ikwiza kwa muganga si byo se cyangwa ubu urategereza madamu wawe uri tugende zimira ngo ndagerayo ntabwo nagumya kumutegereza nkaza aho yagiye niko iriya sanduku yawe se urayisiga hariya none se ko ntayibasha uragira ngo ngire igira hino ahubwo ngo ufate tugende reka yikorere reka nyikorere tuyitware iraremereye oya reka nyo wayibasha ngo nanjye mbashe yihorere ibintu nibishaka cyangwa gusa ndubukire yewe ngamfata Je suis un peu plus de temps. Kuko ngo umugore gito arutwa n'amazi gica munyakazi yigeze kwimbwira ati nasimpyisi yabira amaka ndangamutera umugongo mukantambara anyeretse ubupfura amesha ubugome bwuzuye umutima bwamusagutse nanjye sinashishoza ngo menye ukuraho kuri ngurisha inzu yanjye ngurisha amatungo yanjye niba ngo mushimishe ngizo za Nairobi y'umutemberana ngizo za Gisenyi muri pariki ntawe ntamugejeje no muri intere yose hose ni igitangaza koko uwagumiwe n'amenyo ahagamo n'amazi ngasiba akazi kugira ngo nirirwe nseka nawe gusa ngo ndaha ngo ndamatware da yemwe igitangaza yemwe mwiriwe nimukomeze munsi ariko urakangutse ko ndeba umeze nk'ufite iro ndeka wa mugabo we nimutambuke mwikire mbabwire icyo nabahamagariye umeze ute se nari ntangiye koroherwa nuko ngo ntawe ukirasongwa ntawe ngize uburwayi ngize ubutindi none dore n'uko kazi bahamagaritse reka wibeshye barakohereza mu mahanga ubutitsa none ngo bakwirukanye uragira ngo unyumve uko yiyumvamo umutware nkawe wibeshye iyo ntaho bihuriye munyakazi we winsonga mbabare niko bimeze rwose naho barakubabariye kuva wamenyana n'iryo hogoza ryawe wigeze ukora ntibukarenganye abantu yewe rwose wa mubyeyi rwose ngo usabye imbabazi noneho tubaye ababyeyi yewe burya koko iminsi ivuguta nta muvuba ndayizi naragumye bikabije mwarampamye ndangamatera utwatsi ariko maze kubona ko imvura gihana yabuze gihamwe sha uretse kuwambaye ikereza atamenya ko kera wabonaga ko uzabona umugore uzakurutira uwa mahoro koko umubyeyi mwintererana ni mu ntera inkunga ahubwo ndabagarukiye rwose ni mu ngira inama Bizimana we ndakumva urabizi twarabanye ku bwanjye rwose mbabazi ndetse kuhaye murakoze cyane iyo nkuru ariko ndumva ikomereye nabi reka nari maze iminsi nanjye nafashwe ngo hari abagabo ntihapfa abandi rero ibyo byo yewe hasigaye ndifuza ko mwansabira amahoro imbabazi cyangwa hagaruka gusa noneho najya mwoza n'ibirenge rwose ndakubwiye pe yewe nakwemera ibyo nshoboye ariko banza ufate agateke hanyuma tuzaguherekeza nuza kwa sobukwe
tuzaguherekeza numva ndakinanira abagabo ariko ucura umugore wawe yewe abari byo ariko se wamahoro n'ibyo wamukoreye ubwo ko nta upfa kuja mu rugo rw'umugabo none se si yo mpamvu zabangiye gucura nyine ndabagiye gusaba imbabazi databuka wenda yazanyumva niko wamahoro tugende iwanje tugende cyo kuguha kagwa iwanje musaza yanabonye shitamba ariko amahoro Thank you.